inama none ntabwo wamutera urushinge rw'umubwira bimugiyemo ntabwo wamutera urushinge ngo mubuze kurya amafaranga yo kuba arayakorera yarayasinyiye ni uburenganzira bwe so life yo hanze y'ikibuga imibereho dushaka kubaho nk'abakinnyi twigana wenda bahandi ariko tutazi uburyo binjiza n'uburyo bamanaginga imitungo yabo usanga dutakariye aho ngaho rero nakaza of course n'itangazamakuru naryo urumva rirahypinga cyane kandi abo muhypinga rimwe na rimwe hari background badafite ubwo ndavuga guhera hasi bose bagira background zitandukanye rero ngira ngo namwe mu by'ukuri ahubwo mu bantu bafite n'uruhare rukomeye cyane namwe kuko harimo ako kantu ko gukabya no kugira umuntu igitangaza kandi wo kumva ko ari mu ijuru kandi akiri ku isi biragoye cyane.